Reka twongere tubahe ikaze kuri Igihe Sport, akaba ari YouTube channel usangaho iki kiganiro. Nk'ibisanzwe ni Byiringiro ze uri kubaha ikaze, ariko kuri iyi nshuro ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric Tony. Tony, umeze neza? Meze neza cyane wose. Ya, ndabona uri ya forme kabisa. Yego, ndimo kugerageza. Ubona ko bimeze neza. Biri kuza, biri kuza. Aho ni sawa cyane. Ubwo twihuse cyane kuri uyu munsi, tugiye kugaruka ku ngingo ntoya rwose itari butinde y'amakuru agezweho, nuko Haruna Niyonzima yamaze gutandukana n'ikipe ya Rayon Sports nyuma y'iminsi rwose 50 irenga hindi mike. Akaba rero birumvikana ko n'amezi abiri arimo asinyiye, iyi kipe yarasubiyemo nyuma y'imyaka 17. Ni mariage irangiye kare mu byukuri, kubera ko uyu mugabo yari yakiriwe kuri Rio de nk'umwami, azanwa mu ntebe, azanwa mu byukuri, bigaragara ko yishimiwe n'abareyo, baramwishimira cyane kuri uwo munsi nyine w'igikundiro. Ariko bitunguranye muri aka karuhuko k'ikipe y'igihugu ku munsi ntakita nk'uwa gatatu cyangwa se uwa kabiri wonyine wa shampiyona, ekipe ya Rayon Sports ikaba yamaze gutandukana na Haruna Niyonzima. Tony, wende wakurikiranye inkuru, ariko abantu baribaza bigenze bite, Haruna apfuye iki na Rayon Sports? Kuko navuga ko nantu ndumva ari umukinnyi yagiye masimbuye wa shampiyona, ndatekereza ari kubaze na n'umukinnyi urimo ubaze iminota na mukinnyi urimo ayikiniye, ubwo ndavuga iminota 90, bigenze bite ko ibintu byihuse cyane? Niko bimeze kuri kubivuga, ni ibintu byihuse cyane ko Haruna Niyonzima asinye ikipe ya Rayon Sports ku itariki 16 z'ukwezi kwa 7. Kuri benshi cyangwa se kuri bamwe byari byishimo kongera kumubona mu ibara ry'ubururu n'umweru, ibara yaheruka kwambara muri 2006 2007 gutyo, nibwo yavuye muri Rayon Sports ubwo yajyaga muri APR akiri muto. Nyuma yaho yava muri APR ajya muri Tanzania akinira Yanga na Simba, agaruka mu Rwanda mu 2019 akinira ikipe ya AS Kigali atatinzemo, kuko icyo gihe mu ntangiriro za 2020 2019 kurangira gutyo yahise asubira muri Tanzania, ariko nabwo nyuma basa kongera kugaruka muri AS Kigali 2021-2022, ari nabwo yahavaga ajya muri Al Ittihad muri Libya, nawe yaramaze mu mwaka akinira abagarutse mu ikipe ya Rayon Sports nkuko wari ubikomojeho. Arasinyira umwaka umwe agomba gukinira abantu benshi, akavuga ati se hano naracyafite imbaraga zo gukina mu ikipe ya Rayon Sports ku myaka ye kuri lisansi akinaho ngubu ni 34, bamwe kuvuga ngo irarenze cyangwa iki, ariko urumva yarasubiye mu ikipe yaherukaga mu myaka 17 ishize nk'uko wari ubivuze nawe. Kuri we nk'uko yagiye anabitangaza, yaravuze ati Rayon Sports nshobora kuyifasha nubwo n'abandi mu kibuga cyangwa ntari mu kibuga, niba ari umuntu abanjye nshobora kuhagira inama, hari ibyo nabanyigiraho, hari ibyo nabagiramo inama n'abandi mu kibuga cyangwa ntari mu kibuga, icyangombwa ni uko hari icyo nyifasha, kandi intego ni uko nshobora kwifasha ikigana igikombe cyangwa se kongera gutwara ibikombe. Gusa icyabaye hagati aho ngaho ni uko Haruna asinya ntabwo ikipe ya Rayon Sports yigeze imuha amafaranga yose bari baravuganye, bikiyongeraho ni uko mu ikipe ya Rayon Sports kuva icyo gihe, kuva itangiye umwaka mushya w'imikino, ntago yahembye abakozi bayo. Amafaranga bari barahembye kugeza ubu yari ku bakinnyi barimo umwaka ushize w'imikino bari barasigaye, bari barahawe igice cy'ukwezi kwa gatanu. Imyitozo itangira babaha ikindi gice kugira ngo cyuzuze ukwezi kwa gatanu kwa nyuma kwa shampiyoni ishize. Naho ngaho urumva kuri Haruna, niba ari umukinnyi wari warasinye ari mushya, ntabwo yari akabonye rekrutoma, ndetse harimo n'ibirarane by'imishahara, ni ibintu bitamushimishije. Akina imikino ya gishuti nk'uko wabibonye, agaragara kuri Rayon Day ku mukino w'ikipe ya Azam. Rayon Sports yatsinzwemo igitego kimwe ku busa, agaragara no ku mukino wa shampiyona asimbuye ku mukino wa Marine warangiye ari ubusa ku busa. Gusa nyuma y'uwo mukino yaramaze guhabwa amasezerano inshuro ebyiri, yaramaze guhabwa isezerano ni ekipe ya Rayon Sports ko agomba kuyabonye amafaranga ikipe imugomba ubwo yayisinyiraga, ariko ntibyubahirizwa, nawe yahitamo guhagarika imyitozo
mbere y'amace y'amagaju mu rwego rwo kugira ngo bajere cyangwa se bacunge crise mu imene equipe amakuru avuga ko ubuyobozi bwa Rayon Sports bwamagaye Haruna Tse waje ukaba washyirwa kuri liste yabifashishwa mu kibuga Haruna abagira ntabwo bishoboka ko naza kuko sinigeze nitoza murankiraho gute se kandi ntarigeze nitoza ariko mu kibazo ntabwo cyari kwitoza ahubwo ikibazo cyari kuvuga ngo muramamagara ngewe ikibazo mfite mwaragikemuye naho ngaho ikibazo cyari navuga ngo rwari ruzingiye abakurikira igihe abasoma igihe mwarabibonye twanditse ko Haruna yahagaritse akazi muri Rayon Sports byari byasaga n'ibimaze igihe kuko navuga ko Rayon Sports yageje ku managinga ibyo bintu imyitozo kamera nkibereye awiklo nta bantu benshi bajya mu nzove ku buryo bashobora kumenya nindi wakoze nindi utakoze nta mafoto ari buze kujya ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sports ndiko byanahuriranaga nuko muri iyi minsi yahisikurikiraho nyuma y'umukino w'amagaju ikipe y'igihugu yahise itangira umwiherero kandi ufotora Rayon Sports na ufotora ikipe y'igihugu urumva ko ikintu kitwa amafoto cyangwa se amashusho nubwo akenshi Rayon Sports ntagikunda gukoresha amashusho muri iyi minsi ikoresha amafoto monako ntabwo bikimeze nka mbere cyane kukubona amashusho y'ikipe Rayon Sports kireka amafoto wenda naho ngaho bavuga ngo byabaye babaye nk'ababijera abo baruna musamajyari wabazi basani kuko batatozaga ntabwo abantu benshi babimenye gusa byarakomeje aho ngaho cyo giye namakuru yarahari ndibuka ko icyo gihe hari umuntu wambwiye ngo Haruna aricuza ko yarasinye Rayon Sports. Kavuga ko ari makipe yamwifuzaga ya Kigali, yaramwifuzaga ikipe ya Kiyovu Sports ngo yaramwifuzaga kuryo yashoboraga kuyajyamo ariko ngiye umuntu abimbwira nabwiye se ubundi niba yaramwifuzaga nubundi yari guhitamo kujya muri Rayon Sports nkurikije uko bimeze kuko Rayon Sports hejuru ya makipe ha mu rwego rw'imibereho wabo mu rwego byibuse muri icyo gihe muri icyo gihe yari ifite na stabilite mo gakeye kubera ko habi yo Kiyovu yari igihuzagurika bikabije na nubu ngubu bigikomeje ifite nahitoreho mu byukuri ndetse na Kigali kuko nizo kipe nekereza zatangiye kwitegura nyuma urumva ko rero kubona Rayon Sports igira ibyo kwizeza kandi yo ubu nigerageza kubiri stable kubwira ati se abandi urabona ni baranatangira n'imyitozo niki nekereza kwa mugani yari kwihitamo ariko ku muntu nanone uri tujye tunabibona kenshi ku muntu uri kugenda ugana kuri kumera za kariyeri cyangwa agenda soza ubona ko ari ibintu bigenda ibyemezo agenda afata bigenda bizama ikintu cy'amaranga mutima cyane ningo ko kundi cyo kundi kwa gati reyo nibyo nayinyuzemo ndu mwana nta bintu bikomeye nayinyuzemo reka nyisorezeho uko bigaragara uyu mwaka sinekereza ko iri bwihanganire gukira hundi mwaka wa gatandatu na gikombe ikagati byanze bikunze ibimenyetso bitanga uramutse ukoze na prediction wayishyira ku gikombe ukavuga ati reka ndebe ngize amahirwe nkagitwara naba ngiye neza yego ako kantu uvuse ko kutihangana niko navuga ngo kanabayeho kuko Haruna kimwe mu byamusimbuye urumva ko ikipe yari mufitiye amafaranga hari abandi bakinnyi Rayon Sports yaguze benshi nabo bafite isezerano ry'uko bazajya babona amafaranga uruka nkamuhereke basinye inyuma ya Haruna we nyuma yihaje abantu benshi nabo babasane n'aba banya Senegal benshi bose bagiye bazi inyuma ya Haruna yego abo bose rero harabo Rayon Sports yagiye amafaranga navuga ko atari menshi ariko ikaba Haruna batarayamuha bijyanye wenda nuko bagiye babagaba bumvikanye n'ibiki mbere ye cyangwa nyuma ye sinabwo bizi neza ariko Haruna ibyo bimingo ntabwo byamushimishije cyane kubona ko harabashobora ko ari kubona amafaranga we nta yari kubona naho ngaho yicaye yatekereza afata umwanzuro wo kugira ubuyobozi ati rero nibinge bidashoboka mureke dutandukane ndetse amakuru avuga ko kwa gatanu nibwo ikipe ya Rayon Sports yamuhaye urupapuro rumurekura rizi leta basize amasezerano baratandukana ubwo navuga ko nkuko barutanye nabivuga ni iminsi 50 na 53 ya Haruna kigaruka rye muri Rayon Sports nicyo gihe ryamaze gutabwira ubuyobozi bwa Rayon Sports atugira ati yego nibyo twamaze gutandukana ritagenze neza kabisa kuko nekereza ko ibimenyetso byari byagaragaye kuri Rayon Day ubu wumvaga okay nta muntu wabaraga iminota myinshi mu kibuga ariko byubiza yagumanye naho muri Swadi iyo 30 ya nyuma y'umukino 20 ningahe gutyo cyangwa se kuri matches zidakaze cyane nabwo akaba yakina ariko urumva ko bigenze nabi cyane mu byukuri na nabwo rigaruka rigenze neza muri rusange nyamara bari bamuteruye nk'umwami yani byo mvuga urebye ibimenyetso byari byagaragaye kuri Rio Day wabonaga ko
hari ibintu byazi bikunze biri buryohe na benshi urabizi ko impaka zari nyinshi ngo ninde uri bufate igitambaro we na Keve ariko birangira Keve gikomezanyije byari ibintu wabonaga ko bitari bube wose gutya kuko ubu ngubu bibaye bibi cyane bikabisa mu by'ukuri nuze kwirengagiza n'abantu bavuga ngo biraza kugorana ku kugira vesiyeri nziza ya, ariho naringiye niho naringiye kuganisha niho naringiye kuganisha urabizi n'ahandi hano yagiye anyura n'umuntu ushobora gufata icyemezo kwereka ubuyobozi ko ibyo burimo butari byo kandi abandi bakinyo akaba bakurikira ya ni influential cyane nyine nange niho naringiye gukurikiza ngo ngani Lyon Sport irahombye turabibara gute yaba ya ku ruhande rumwe yabiruhutse kuko management ya Haruna igorana asanga Keve asanga Majari wanawe wabigaragaje mu mwaka ushize ubwo ndi kuvugamo abantu nyine baba batoroshye niba nabivuga gutyo ubwo yaba kurundi ruhande ubwo yaba yungutsemo cyangwa se yabinahombye biraza kugorana kubisubiza ariko nge navuga ko ihombye kuko mbere na mbere burya niba rufite abakinnyi 30 cyangwa 20 nabangahe akavamo umwe isoko ryaranafunze nubwo wenda navuga ngo mu gihe waba utujuje risante ushobora kongera mu mukinnyi ariko mu gihe wari ufite baga bavuye mu umwe wahumbye hari cyo utakaje aho ngaho bita umwe n'igihugu nabonye irangamuntu isigaye ikora cyane bise umwe n'igihugu kuri ni baramakipe ari gutera ngo yabanyamahanga niki yego none wa mugani nkawe havuye mu munyarwanda naho ngaho busanga biza kugoranira mu bijyanye ko na Lyon Sport makipe afite abanyamahanga benshi ikindi kintu bavuga ihombye Haruna n'umukinnyi wari ku rwego rwa championa yacu warabibonye mu kinyo gishuti yakinnye wabonye ku mukino wa zamu ni warabibonye muri championa ku minota mike yakinnye nini n'umukinnyi bijyanye n'ubwo bavuga ngo imyaka ye cyangwa icyo ariko yari gufasha cyane muri equipe ya Lyon Sport ahantu bamwe bagarukaga cyangwa babonaga ko bishobora kugoranira ni muri management ya vestiaire gucunga nko mu rwambariro ku buryo equipe ishobora kuri hamwe cyangwa ikagira gute ariko ibyo byo nawe yari kubiwa yabigufasha mu kubaka equipe mu kugira equipe iri hamwe mu gihe byose byayemeze neza mu gihe yabonye ibyo equipe mwemere yasinya mu gihe equipe yahembeye igihe byari kuba bimeze neza ndetse n'ibindi bisanzwe tujya tubona bijyanye navuga ngo bijyanye n'irete z'umupira wacu nyeka ko Haruna ari mu bantu bazizi cyane kuko yawukinnye kurusha abandi bose bari muri Lyon Sport n'umwe mu bakinnyi bakuru bari mu gihugu kinini yari gufasha kuri nge mu magambo make navuga ko Lyon Sport ari kitakaje kuruta wenda ko hari icyo yabikize okay hanyuma ubwo arerekeza he ubu nicyo kibazo cyita gikurikira ese abantu benshi nabonye muri iminsi bakunze mu barabu cyane wenda muri Libya ari kujya abantu benshi n'izo sa Saudi Arabia na za Iraq ese yabara arerekeza muri make aragumenya rugenge cyangwa mbere na mbere mbere uko Haruna agaruka muri Lyon Sport cyangwa asubira muri Lyon Sport ajya kuva muri Libya wumvaga asa n'usoje gukina hanze wumvaga asa n'usoje gukina hanze ndetse wavuga ko yatangiye gutekereza ku kuba yasezera umupira w'amaguru ntabwo yaba beshyura bizi ko yatangiye ya nagaruka y'umutozo ku myitozo ye ya mbere yego ye ya mbere muri interview yahaye itangazamakuru yari kuvuga ko igitumye aza mu Rwanda no kugira ngo abone n'umwanya wo kugumya gukorera izi badge zizi distances z'ubutoza yego ndumva ari kuri se ndakeka afite se ubwo yari ari gushaka B na A kugumya zamuka ubwo nicyo ngicyo no cyari yavuze ati ni bimwe mu bimugaruye mu Rwanda aho gatari ko n'izindi business ku Rwanda abona byari bigoranye ko yazakurikiranya atahibereye adahari yego ukuri guhari nuko nge ku giti cyanjye nagije guhamagara Haruna nko mu byumweru bibiri bishize inshuro zitandukanye ntabwo twigize tuvugana ariko amakuru ku rwego rwizewe nuko yagiranye ibiganiro n'ikipe ya Kigali kuba yayisubiramo ibyo byabaye mbere yuko wasaba Lyon Sport gutandukana nayo ndetse hari kizere ko ari naho aza guhita akomereza urumva ni ikipe nkuko nabigarutseho kare yayibayemo inshuro ebyiri araziranye n'abashema Fabrice biroroshye ko naba analyse bari bahari biroroshye ko bashobora kuganira ibi byatabonaga muri Lyon Sport
akabashora kubona muri ya Kigali wumvise ko ari n'ikipe navuga ngo noneho biri kusa nibigaruka neza mu mikoranire yo mujyi wa Kigali ku buryo ashobora kwahazamo stabilité ibyo yabuze muri Rayon Sports akaba yabibona muri ya Kigali akicara gakina niba ari umwaka umwe niba ashobora kuzongeraho ikindi gihe cyo gukina bikaba byakunda ku ruhande rumwe ngiye mbona ari n'amahitamo meza kubera ko buriye rega Rayon Sports urebye ikintu haruna yitereye nuko ameze ai Kigali ni nziza kubera ko buriya pressure ziratandukanye pressure si nyinshi ni nkiya reyo reyo usibye umuntu w'umutoza cyangwa se w'umuyobozi wo kuza yabaza hano bimeze bite kuki utakinye kuki utagize iki haba hari abafana n'izi mbuga nkoranyambaga ubona zisigaye ziri ku rundi rwego memu ari nyinshi ibintu byinshi ariko muri Kigali buri pose aburiwe n'akazi kawe bucece mwikorera utuntu twanyu mwiba nakita nkibanga cyangwa se bidasakuza cyane mu mutuzo mugenda mwipangira ikindi wa mugana asubiye mu banazi muri komite mu bayobozazi nabandi bakinyi benshi b'abanyarwanda na muntu ubutazi aruna si ukuvuga ngo nahantu ngo hashyashya ni ibintu kabisa mu byukuri bisanzwe nkuko wano navuze kukitwa igitutu navuga ko yarafite igitutu cyinshi ahubwo kinava ku bafana ba Rayon Sports bamwe bamubonaga nka runo ushaje batamwemera ku mbaraga ze ko yakinye ariko muri Kigali zigaruka kuri Haruna zigaruka ku buyobozi bwasinyishije Haruna ukumva ko ntabwo byari bimeze neza mbese ntiyavugwagwaho rumwe ariko ntekereza ko muri Kigali arakiranwa amaboko yombi ntibyabura niko byakagenze cyangwa se ibyo byose niko biri bugende hanyuma ikibazo cy'anyuma wenda tutari butindeho tuzakirambura tunasoza ibi bintu ntabwo twabyita crise muri Rayon Sports umunyamabanga aragiye Dafu Adrien nawe hasi hejuru ubwo ndavuga umunyamabanga namenye Patrick abakinyi okay nuko ari Haruna ariko yitereye bajya bavuga ngo bya nibyo kugatira runaka narya imboga najya atinzamo ubona ko abantu biyamenya ko bazi umupira ubyo bibona hano kuri Muhajiri na hehe n'ibintu bitagenze neza arakubwa ati buretse banza ukimo uruhande rwawe nange ubundi tugendanemo ibi bintu ntago ari crise muri Rayon Sports byaba bitangiye kugenda bitutumba gake gake ari gihe turi bubone nabandi benshi bari bugende gutyo kuko byanze bikunze siwe bafite amaseze siwe batarishyura usanga burya ikibazo rimwe kiba kijya kiba kuba amahitamo cyangwa se kubura aho kwerekereza ku bantu bamwe naho ubundi ari gihe kwihangana kurangira kugasangana no ugomba kongera kwihangana kugira ngo ubuzima bukomeze ariko kuri Haruna we buri yabonaga hari izindi obusiyo zishoboka ariko ibibazo by'amafaranga muri Rayon Sports hari ikiganiro cyo kubikoraho hano kuri Igihe Sports tugaruka ku bibazo biri muri Rayon Sports bijyanye n'ubuyobozi nanone bari gusatira impera za manda birumvikana waruvuze ngo ni crise koko kandi irigaragaza kireka ku muntu udashaka kuyibona kireka ku muntu udashaka kuyivugaho kireka ku muntu ushaka kuyirengagiza ariko ni crise igaragara ha mu miyoborere birumvikana niba kugeza kuri umu ngubu ntawe uzi Avenue ya president wa Rayon Sports navuga ngo niwe ekipe irimo biganza kurusha abandi bantu bose kuko niwe wagiye ugaragara mu bikorwa byayo hafi ya byose muri imyaka itatu cyangwa irishize izarangira mu kwezi gutaha kwa 10 ntawe musaruro mu kibuga ntawo amanota 2 kuri 6 mu mikino ya shampiyona bigoranye ibijyanye n'amafaranga harimo ibibazo ndavuga imishahara harimo nibyo bibazo by'abakinnyi bataha amafaranga yuzuye cyangwa se ayo bo bumvikanye na ekipe bayisinyira urumva ko biba byamaze kuba byinshi kuko kimwe muri byo ngibyo n'ubundi cyakaje gihagije none bibaye 2-3-4 naho ngaho bigoraniye ni kintu abari yo navuga ngo bakwiye kwicara bakareba niba hari igisubizo bakibonera maguru mashya kuko bishobora kugorana niba ikipe igiye gukina na Gasogi ku itariki 21 muri shampiyona ufite ikirane cy'akurikizaho APR biramutse bikunze ni ibintu bisaba gutangirira hafi umuntu umva nimwegeze gupostinga ati adora anaragiye ejo bundi APR ni ikindi zahita ijya imbere ni ikindi kirarane gatsinda izahita ijya imbere ya Rayon Sports ifite match imwe ifite ebyiri ati nibigenda gutya nibahura kuri June ya gatatu ikabatsinda hazabagiye marindwi ati nyuma abantu baze kuvuga ngo igikombe ngo cyagiye gute no yabwo ashobora ko yarevuze nta buraga cyangwa gute ariko ni reality nuko ariko mu mibare ni ibintu huza bikajya hukongera uri nyine si uko ngo gose nyine ubundi ubara ngaho nyine nawe ibaze ukirinye match ebyiri umuntu akirinye match imwe arayitsinza isa kujya imbere akurusha inota rimwe mufite umukino uzabihuriza
ashobora kugutsinda kandi ubwo aracyafite cyakiranane kuko uri gukina juni ya gatatu wari ya kabiri urumva rero nyine ni ibintu wicara byigaragaza wa mugani bitoroshye cyane reka twe wende dusoreza ngaha yari update no ya kumakuru agezweho yitandukana rya Haruna na Rayon Sports ndetse naho ashobora kwerekeza ubwo ibindi byose nyine no kuguma kuri igihe igihe sport YouTube channel niriho ibiriho ibiganiro byinshi ama documentaire agiye atandukanye ibiganiro n'abantu bagiye batandukanye ibyo byose urahibihasanga ariko of course amakuru yo ni kuri gihe akadomo.com ho noneho yo ni buri kanya bazari menshi cyane ubwo rwo n'urubuga rwose ugomba kugisura hari na application by the way ugomba no gushya muri telefone yawe ukaje uri freshinga nko kuri freshinga izindi application zose ubundi ukibonera amakuru meza yizewe kandi akugiraho kugiye hanyuma Tony ngushimire cyane urakoze cyane wose yego ubwo n'uguhura no mu bindi biganiro bitaha dushimire nanoho wadufashije ku buhanga bw'ibyuma mukomeze mugire ibihe byiza cyane.